Muribuka ijambo ry'umwaka riri muri Zaburi ya kangahe? 45. Reka dusomere ku murongo umwe gusa, ku murongo wa 5:6. Hariho uruzi imigende yarwo ishimisha ururembo rw'Imana, nirwo hera hari amahema yisumba byose. Imana iri hagati muri rwo, ntiruzanyeganyizwa. Imana izarutabara mu museke. Amen. Amen. Mwabyumvise? Iriya Zaburi itangira ivuga amen. Haleluya. Uko amahanga azanyeganyizwa. Imisozi ikajya muhe muhengeri. Twarabisobanuye. Ko amahanga azanyeganyizwa. Kandi yatangiye no kunyeganyizwa. Ariko Imana igahita ivuga ahandi atazigera hanyeganyizwa. Kuko Imana izabihibereye. Imana ntinyeganyizwa aho iri ntago hanyeganyizwa. Piga makofi kwa Bwana Yesu Kristo. Ibivuzwe haruguru kuva ku murongo wa kugeza ku murongo wa 4 byo bizanyeganyizwa. Inyanja izazamura, imiraba izazamura. Miyaga izahuha kunyanja, misozi ivahayo igimuhengeri. Byo byarasobanutse. Kandi mumaze kumenya kunyanja n'isi. Amen. Isi zanyeganyezwa. Kuko imbaraga zinyeganyeza ntabwo ari imbaraga za kimuntu, ni imbaraga z'umwuka. Ariko arano hamwe Imana ivuga hatazanyeganyezwa. Umuntu wa 5 n'uwa 6 ngo ni ururembo rwayo. None mu isi ururembo rwayo rurihe? Nitorero rya Kristo. Na niyo momba kangurira kuba mu itorero, uzwi ko Imana izi ko uri muri ryo ukorana nayo. Amen. Dieu ne te connaît pas en dehors de son tabernacle. Nago Imana ikwemera uri hanze ururembo rwayo. None se si ko Pawulo yavuze mu Efeso, tugende vuba 19 ibice 2 ya Efeso, tugere kuri 22. Mwumve ibyo ndio ndavuga hano. Nuko ntimukiri abashyitsi n'abasuhuki. Aha. Twege abanyamahanga tutari abayisi? Abisirayeli. Ahubwo muri ubwo kumwe n'abera. Ndetse murabo mu nzu y'Imana. Ha? Musurinye mu nzu y'Imana. Mu nzu y'Imana. Namwe nabakangurira gukora imirimo y'Imana hehe? Mu nzu yayo. Nimuzajye mwibaza ngo na magambo yanjye. Komeza. Kuko mwubatswe ku rufatiro rw'intumwa n'abahanuzi. Ariko Kristo Yesu niwe buye rikomeza imfuruka. Muri we inzu yose iteranijwe neza irakura ngo ibe urusengero rwera mu mwami Yesu. Muri we namwe murubakanwa kugira ngo mube inzu yo kubabwamo n'Imana mu mwuka. Amen. Urwo nigo rurembo ruvugwa muri Zaburi ya 46 murongo wa 5:6. Imana muri isi iri mu rurembo rwayo. Twebwe tufite amazina menshi, twitwa umugeni wa Kristo. Amen. Haleluya. Twitwa umurimo wa Kristo, la plantation de l'Eternel. Kandi mu yandi mazina twitwa inzu y'Imana, ururembo rw'Imana, kandi twitwa Yerusalemu y'Imana. Nabyo mubimenye. Hari Yerusalemu eshatu. Hari Yerusalemu ya hariya muri Asia, Abisirayeli bagize umurwa mukuru wabo. Ubu hari Yerusalemu yo mu ijuru, ururembo rw'Imana mu ijuru. Hari na Yerusalemu yo mu mwuka mu isi, ni itorero rya Kristo. Piga makofi kwa Bwana Yesu. Nimba rero turi ururembo rw'Imana muri iyi si, Imana yavuze ngo muginyanja izaba irahuhamo imiyaga ikomeye, kugeza n'imisozi muri yo ijugunywe imuhengeri ikanyeganyezwa
noneho ikajimuhengeri mugiye ibyo byose biro biraba nuvuga ngo na ma evenema aba kwisi mu buryo butandukanye eh haleluya eh icyo gihe ngo muri isi nyine ngo ari ahantu hatazanyeganyizwa ngo kubera yuko witeka nzaba mpibereye kandi aho sahandi murembo rwanjye aha niho ubona importance y'itorero imbere y'Imana niba mu satani arwanya itorero kugira ngo abantu nibasobanukirwe itorero icyo ari cyo n'abandi bagashinga itorero batazi ibyo ari byo itorero Imana yemera rifite ibyangombwa byose birivuga muri Bibiliya n'ururembo rw'Imana Imana iri muri ryo imbaraga zinyeganyira isi aho ntago zihagera muri uyu mwaka rero nibinyiganyizwa ijya no hino hari ahantu hari safe hari ahantu hari stable hari ahantu hatanyeganyizwa ni mu itorero rya Yesu Kristo ariko tumaze kumva Paulo avuga ngo muri we turubakanwa nuvuga ngo rero mu itorero ntabwo turaho gusa ngo turicaye tukorana nawe kugira ngo twubakane nawe inzu ye we nibuye ry'ubugingo byanzwe n'abubatsi les pharisiens les saducéens doté de la loi bari yambwiye byanditswe bari barashinzwe kubaka inzu yo kumenya Imana muri Isirayeli ariko baranze Yesu ibuye ryanzwe n'abubatsi ariko ryahindutse rikomeza imfuruka ari we Yesu Kristo ibuye ry'agaciro benshi basitaraho kuko batazi Yesu wari we ngo namwe muri we mwahindutse mabuye y'ubugingo ngo mubakanwa nawe kugira ngo mube inzu Imana nzima ibamo mu buryo bw'umwuka none nimba uri ibuye ry'ubugingo urakora iki mu nzu y'Imana kese nimba uri ibuye ridafite ubugingo ku ryo ntacyo baribaza ibuye ry'ubugingo amen kubera ko Imana ivuze ibuye ry'ubugingo nuko ahari ubugingo hari muvuma amen la différence entre la vie et la mort c'est que dans la vie on est en mouvement ngo muri we dufite kugendagenda kubaho n'ubuzima mwayisomye amen kubera kuvuga ngo yapfuye yabaye murambo nimba uri umudamu akaba ari ikibazo muri wasake wowe ukabyuka ugasanga umugabo we yabaye umurambo uramutuma tinyaruka rero kuri wasake uko muri cya kibazo no n'umurambo kubera iki nta muvuma umurambo uri umurambo pa urakubita hariya kagenda hari igituma agenda muzima nuko ufite muvuma none mu nzu y'Imana ngo turamabuye y'ubugingo nimba turamabuye y'ubugingo nuko twiye kurangwa no gukora amen tugakorana n'umwuka wera kugira ngo inzu y'Imana ikomeze yubakwe ntabwo bamwe baba bari baraperforminga gifts zabo mu mwami ngo hanyuma habe n'abandi bari kuri tribune d'honneur bari hariya ngo bogeze ça ce n'est pas l'église ça mu itorero ry'Imana umwe wese ari mu murimo ari warakora ari warubakana n'umwuka wera nta wundi nawe utandukanye n'abasohokuru bacu bari mu idini hariya bagapfana n'inkono z'itabi n'ibiki byose nta wabagaya nta kuri bahawe bari bazi ko ari ibyo nyine ni kugenda mu misa bagasubira bagataha mu rugo bagasubira guterekera n'inkono y'itabi n'inzagwa sibyo bariya ntago bamenye ukuri ariko ukuri nuko Yesu akuvana mu isi akagushira mu nzu ye ukabibuye ry'ubugingo araguha ubugingo kuko niwe afite ubugingo yamara kuguha ubugingo ugatangira kubakana nawe ubuturo bwe Imana ihabwe icyubahiro muzu Imana ushobora kuwitanga ukaza ugapanga intere
nuko aburi directeur eh wikigo cyagatangaz eh nuko aburi PDG eh ufite plaque yari kuri PDG ushobora kuza kuko imbere ya Yesu urubusa. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Munyacyubahiro ni Yesu. Nuvuga ngo si bya nige basore wambona mfatiriya pubele hariya nkaza kwividura kandi ngiye mu kigo nkoramo bajye araje nuko utazuriwe ntuzi n'umwami icyaricyo paravuga ngo bakozi mubahe bashobuje ngo namwe bashobuje ngo nimugire nayo bakozi banyu ko muzi ko mufite namwe inde shobuje ari mu ijuru nivuga ngo conscience ko hari uri hejuru yawe icyo kiya utuma uca bugufi ntacyo utakora reka mbabwire mbere ko satira intego y'iri jambo mu mwaka w'ibihumbi bibiri twagiye mu giterane cy'isi yose cyakoranije abavugabutumwa b'isi yose abakozi b'imana cyari cyarateguwe n'umuryango w'ivugabutumwa wa Billy Graham mwabibise uriya Billy Graham rero kugira ngo asoze imyaka 50 yakoreye imana avuga ubutumwa kandi yari hafi kurangiza urugendo ya teguye igiterane cy'abavuga butumwa ku isi yose koze imana kibera Amsterdam mu Buholandi nimwibaza abakozi imana bavuye ku isi yose bari benshi ariwe yishyuye amatike buri kintu cyose ahantu twacumbikaga abantu baduservaga bagakora amasuku le toilettes n'ibiki byose barabasaza baba dokteri bavuye muri Amerika baza guserva abavuye ku isi yose iyo ryari isomo rya mbere bagibise abo rero bamenye their king uwo bakorera nawe twebwe turibaza ngo nujya gukora biriya ngo nago biri kuri level yawe level yawe niye wewe uri muherevu levu zezo mu isi nacyo zivuze ipfuye birarangiraho ahubwo rwanira kugira levu zezo mu mwuka ziza izizibukwa iteka ryose Imana ishimwe haleluya mbere yuko Mobutu ava ku butegetsi mu minsi ya nyuma hari umujournaliste w'umubiri kazi yagiye kumusura Badolite kuri Palais none mbere yuko batangira ikiganiro aramubwira aramubaza ngo nkwitende ko yari afite amatitre menshi Maréchal président timonier guide yari afite amatitre menshi none kugira ngo rero kuko atusenyere tu tuteneur ku muntu wese umwe yashobora kwiyagwa icyubahiro cye none turatanga ikiganiro nkwitende kugira ngo nubahe protocole Mobutu yamubwiye ijambo rimwe kandi amubwira rwose yanabisuzuguye bya timonier bya Maréchal byose aperemwa kumvure agira gutya aperemwa kumvure nuvuga ngo yageze no ahantu avuga ati bya bintu byose na yari yagiye mu mubwiriza tugende mu mubwiriza kandi wowe ntago umugera no mugomba mbari mwabyumvise amen haleluya igice cya mbere mu mubwiriza mwahageze soma igice cya mbere amagambo y'umubwiriza mwene Dawidi umwami utuye Yerusalemu umubwiriza aravuga ati ubusa gusa nta kamaro byose ni ubusa amen Mobutu arishive zirahari nabwo ndahimba arabivuga vuga ngo yari yageze ahantu
ibintu byose afite amakonti y'amamiliyari y'amadolari muri Swiss afite amazu muri Côte d'Azur mu Bufaransa afite ibiki byose afite buri kintu cyose ariko dore rero ageze ku iherezo kandi aracyari president ntabwo aravaho aravuga ngo nyitukushaka mabyubise kubera ko tutiga twebwe yaramenye amagambo iri niyo herezo ry'ubuzima amen vanitas vanitatum omnia vanitas nimbuto zikiratini ubusa byose nubusa nukuri kinyuma yumuyaga nta uraho ntaguragera no kuri hano kwa mobutu muri quartier uri gitangaza hano se ugenda nakavumbi kagukozeho ni gutya kagenda gutya uzaje ugarukana umubwiriza icya mbere mu rungu wa mbere bizatuma uza mu nzu y'Imana ukanezerwa no kuba ubusa imbere yayo kugira ngo iyo ikuzwe Imana ihabwe icyubahiro Yohana yavuze iki ngo akwiye kugira gute akwiye gukuzwa umwami wagacishwa bugufi uwo ni umutima Imana idushakaho kora ikintu gituma Yesu akuzwa wowe ucishwe bugufi amen none inzu y'Imana itazanyeganyizwa igizwe nawe nanjye twizeye Yesu buye ry'ubugingo natwe akaduhindura kuba amabuye afite ubugingo umaze kumva rero urembo rw'Imana ruvugwa Zaburi 136 umuntu wa 56 nitoro ryi y'Imana aho niho hari security kandi abarigize wabumvise n'abantu koko bakorana na Yesu bakorana n'umuka we kugira ngo bubake inzu y'Imana none se nimba Imana ivuga ko ururembo rwayo muri isi niko rutazanyeganyizwa gusa kuko nawe gari ururembo rw'Imana mu ijuru uko mu ijuru nakintu ki kinye kinyiganyiza mwabyubise nuvuga ngo ururembo rurahantu hashobora kunyeganyizwa kandi iyo mawe mana maze kuvuga ngo amahanga azanyeganyezwa ariko ururembo rwanjye ndi muri rwo ndarurinda ijuru n'amanywa ntabwo ruzanyeganyezwa iryo ni itororo ry'Imana haleluya none se tuzaguma gusa mu itororo ngo twebwe turarinzwe mu itororo nibyo gusa oya tukwiye kumenya iyo torero niki rigizwe nabande ese muri ryo barebo barakora iki kugira ngo umenye ntabwo Imana ikorana n'abamarayika mu kubaka itorero Imana ikorana n'abantu yahinduye amabuye y'ubugingo abamarayika bakorana natwe soma abaheburayo cya mbere ku murongo wa 14 basomere tuzahagarukaho inshuro nyinshi mu bimenye que font les anges amarika muri isi barakora iki ntago baje kubaka itorero oya baje gukorana natwe bibiliya dai irabita ngo nabakozi bacu twebwe tuzaragwa gakiza mbese abamarika bose si imyuka ikorera itumwa gukora umurimo wo gufasha abazaragwa gakiza amen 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 les anges ne sont-ils pas des esprits envoyés dans le monde pour servir ceux qui doivent hériter du salut nous voyons ngo abamarayika baje gukorana natwe amen badufashe muri mission Imana yaduhaye nitwe dufite responsabilité ya mbere yo kubakana n'Imana itorero marayika ntago yigeze amenya la chute marayika nigeze agwa mu cyaha simvuga marayika ba satani ndavuga b'Imana experience yacu yo kugwa bo nibigeze bayimenya amen nibazi rero la grace kuko ubuntu nabwo bo bigeze experimenta umunyabyaha yagiriye ubuntu ni wakwiye kubwamamaza nuvuga ngo umunyabyaha azi ubuntu aho bwamuvanye niwe afite responsabilité yo kubukorera abamareka rero baza gufasha rero twebwe abanyabyaha twagiriwe ubuntu
kugira ngo dukorere Imana haleluya tubakane nayo itorero ryayo umve rero roli y'abamarayika ntibazaza gukora ibyo kwiye gukora marayika ntavuga ubutumwa mwabyumvise kuko ni ubutumwa bw'ubuntu bw'Imana bugenewe abanyabya niyo mu marayika yabwiye Cornelio ngo ahamagare witwa Simoni Petero niwe amufitiye ubutumwa ese marayika ntabwo yarazi ibyo Petero azavuga ntabyo yarazi kuko ise atabuvuze ubutumwa bakarinda kurusha babakozi buriya Cornelio ngo bafate urugendo bagende yopa gushaka Petero nuko marayika ntabwo yagize experience ya chute yo kugwa mu cyaha no kugirirwa ubuntu umunyabyaha yagiriwe ubuntu niwe akwiye kubukorera niyo mpamvu marayika azagufasha ariko ntabwo ari wazavuga ubutumwa ubufite ni wowe shingano ni zawe Imana ihabwa icyubahiro itorero niri failinga niri nanirwa kuzuza gahunda yaryo ntabwo ari marayika bazaza kubikora Imana Dieu en a décidé ainsi wowe munyabyaha uzi ibyaha bye aho byari kukujyana nka kugirira ubuntu muri Kristo ni wowe ukwiye kubwamamaza kuko umuntu avuga icyo yabayemo Imana ihabwa icyubahiro Imana ihabwa icyubahiro Imana ihabwa icyubahiro haleluya none marayika yavuga gute ubutumwa bw'ubuntu kandi atigeze agirirwa ubuntu ntishoboka na niyo mpamvu marayika yabwiye Cornelio ngo tumiyopa hari umugabo yagiriwe ubuntu ari umugabo abuzi yitwa Simoni Petero uwo niwe afite message yawe message y'umwami Yesu ni wowe uyifite ni wowe ukwiye kuyamamaza ni wowe ukwiye kwikorera haleluya kuko ni wowe uzi ibintu bibiri uzi icyaha uzi n'ubuntu none rero tugende mu ijambo rya nyuma mu gitabo cya nyuma gisoza rya kera gitabo cya Malaki tumva iki Imana idushakaho Malaki nta ko bisa gukorera Imana nta gihombo kirimo ahubwo uvuye muri isi utayikoreye niko kaga Malaki ibice bitatu amen ku murongo wa 13 tugeze ku murongo wa 18 amagambo mwamvuze yarakomeye aya ni amagambo y'abapfapfa bavuze ku Mana niko Uwiteka avuga nyamara murabaza muti twakuvuze iki mwavuze yuko gukorera Imana ari nta mumaro kandi muti byatumariye iki ubwo twitonderaga amategeko yayo tukagendera imbere y'Uwiteka nyiringabo twambaye ibyo kwirabura noneho abibone nibo twita abanyamahirwe ni kuko abakora ibyaha barakomezwa ndetse bagerageza Imana bagakizwa maze abubaha Uwiteka baraganiraga Uwiteka agatega amatwi akumva nuko igitabo kikandikirwa imbere y'urwibutso rw'abubaha Uwiteka bakita ku izina rye Uwiteka nyiringabo aravuga ati bazaba banjye umunsi nzakoreraho bazaba amatungo yanjye bwite nzababarira nk'uko umuntu ababarira umwana we umukorera aho musurinye nzababarira nk'uko umuntu ababarira umwana we wicarira ku ntebe hanyuma agaseka oya azere gute azababara nk'uko umuntu ababarira umwana w'umukorera umwana we umukorera komeza ubwo nibwo muzagaruka mukamenya gutandukanya abakiranutsi n'abanyabyaha abakorera Imana n'abatayikorera amen amen ese mukeneye ibisobanuro kuri aya magambo ntiyumvikana mu ruhande rumwe arabantu bavuga ngo gukorera Imana nta mumaro Imana ivuga ngo hari abavuga ngo gukorera Imana nta mumaro siko vuze ngo amagambo muvuga ngo arakomeye uvuga ngo Imana irumva ibyo uvuga Imana irumva ibyo bavuga ngo gukorera Imana nta mumaro iyo abona umuntu afite ishyaka mu nzu y'Imana bumva yuko ari ata umwanya ushobora kuba utabivuga n'akanwa kawe ariko attitude yawe irabyerekana kubivuga kuba waramenya Imana ntuyikorere ni ngo kuvuga aya magambo ngo baravuga ngo amagambo mwavuze ngo arakomeye ngo gukorera Imana nta mumaro no kwibabaza ku bwanjye no guta umwanya
aho ni mu byerekeye jeune kwiriza kubwi imana harabavuga yuko nabyo nta mumaro gukorera imana nta mumaro kwambara ibyirabure nta mumaro iyi ni symbole ya jeune kwiriza ukibabaza ukigomwa umunsi umwe cyangwa ibyangwa ingahe kubwo umurimo w'Imana ubwami bwana buje imbere ngo nta mumaro ngo ariko ngo mumenye umviriza Imana yitivuga rero abayo ngo abubaha witeka noneho ngo baraganira ngo ko kanya mu ijuru ibitabo bikabumburwa hagatangira kwandikwa ibyo bavuga imigambi yo kunkorera ikandikwa haleluya bakavuga ukuntu bazavuga ubutumwa ukuntu itoro rikwiye guhagarara mu mbaraga bakaganira ibyanjye ibiteza imbere ubwami bwanjye ngo igitabo kirandikwa sekretari mu ijuru akandika hanyuma barangiza bagafundika bagasenga mu izina rya Yesu ngo Imana ibane nabo bayikorere imana ngo andika ibyo nibyo bihumuriza umutima wayo kuko babandi ba mbere bawushenjaguye bawubabaje ngo hanyuma rero ngo hari umunsi ntegura umviriza ngo hari umunsi ntegura ngo aho bariya banyubaha baza babanje bwite kandi nzabagirira imbabazi ava ngo j'aurai pour eux de la compassion ngo nzabagirira compassion nzabagirira imbuwe nkuko umubyeyi yagirira imbuwe umwana umukorera nuvuga ngo rero nubwo imbabazi z'Imana ziri ku bantu bose bazikeneye ariko hari imbabazi zo mu rundi rwego Imana ibikiye gusa abana bayikorera piga makofi cyangwa nimba udashaka kumva neza nkubwire mu mvugo yumvikana hanyuma dusenge ni ukuvuga ngo uyikorera amen uriya wakijijwe ariko ntayikorere okay yari hanyi ibyaha ava mu nzoga mu busambanyi n'ibindi byose kubeshya n'ibiki byose ibyo byose akaba yarabivuyemo akaba ari mu nzu y'Imana yicariye tranquille mvuge muti tranquille yicariye hari hana matata ari injira kisogera nta watuka agenda buhoro kurusha akaja ninjangwe niki n'abantu bakamushima ingeso nziza zi ariko ntakorera Imana uwo yagiriwe imbabazi kubw'ibyaha bye amen mvuge muti amen ariko Imana iravuga ngo hari izindi muhe ngirira unkorera bivuga ngo nubwo ukorera Imana yasitara nubwo ukorera Imana Satani yamuhese umwambi okay ariko akaba ari umuntu akorera Imana by'ukuri Imana ivuga ngo ntizemera ko arambarara hari izindi mbuwe z'ubundi buryo Imana imugirira ninde abyumvise azamu rukongwe haleluya wabyumvise nyosha mkono wako pale haleluya nimba ushaka kw'Imana izajya iguha izindi mpuhwe z'uburyo bw'umwihariko korera Imana nabwo Imana yirengagiza umuhati ufite muri Kristo hari ibyo Imana iduha dore rero teolojiro ripfuye abantu bihishamo ngo n'ubuntu mufite n'indirimbo zivuga gutyo hari ibyo inkorera ntasenga nanjye ndabyemera ariko ntabwo bimbuza gusenga sibyo ngerega ngo ntago turinda kugura imigisha y'Imana muvuge muti c'est vrai et faux nukuri kandi sukuri kuko hano Imana iravuga ngo kubayikorera amen hari ibyo ibabikiye ibakorera idakorera bari abandi atari ukuri banura ku butoni
n'Imana itabera. Ntabwo yakwirengagiza umuhati uriya kandi wowe wibereyeho. Hari ikintu mubiki wowe udafite tazaguha. Mwabyumvise? Haleluya. Niyo mpamvu witwa Jean Calvin, un revivaliste yakoreye Imana mu binyenda byashize mu gihe cya revival. Yaravuze ngo il y a des grâces générales et des grâces spécifiques. Hari ubuntu générale kuri bose. Hari n'ubuntu bw'uburyo bw'umwihariko. Imana ihabwe icyubahiro. Imana ihabwe icyubahiro. Imana ihabwe icyubahiro. Hallelujah. Korera Imana mu mwuka n'umukuri, kuko hari ikintu Imana ikubikiye udashobora kubona utabaye wa mwana korera papa we. Ngo nzabagirira impuhwe nk'uko umubyeyi yazigirira umwana umukorera. Niyo mpamvu rero mbakangurira gukorera Imana. Ibi mbabwira nitugera mu ijuru niyo muzamenya umutima unsunika kubabwira ibyo. Amen. Nimushobora kubona ukuntu ugiye nishima iyo mbonye mwe murakorera Imana. Mwabibizi kuko mbanzi ibi kwa rukuri. Iyo mbonye abantu ukuntu kuzubariya bakira abantu bambaye ziriyaje ndavuga jyewe ndi umwana w'umuntu biranezeza. None Imana yabo yo ibona ite? Kandi Imana igihe cyose inezerwa n'ikintu ukoze by sacrifice. Inezerwa n'ikintu ukoze mu kwitanga. Iyo utitanze nta na kimwe. Mba urugero ngo Imana ibonye yuko urushi umva ko waguma uryamye amateraniro ni saa tatu nzaba ngiye na saa yine ariko Imana ikabona ngo urigumwe urabyutse uraje kare kugira ngo ube mu nzu y'Imana kugira ngo unasenge we gute ibyo Imana ibibara nka sacrifice nta muntu akubona nta n'umuntu apima umubiri wawe uko umeze ariko iyo mu ijuru irabizi kandi iza kugororera. Oro twebwe turi mu isi aho tushaka ibintu byose biri facile. Tushaka ibintu byose bitatuvuna. Byaradufashe no mu by'ubwami bw'Imana. Muzarebe ukuntu kera abantu bafite ishaka ryo kuza mu nzu y'Imana no gukorera Imana byarakamye. Soyo sincere, sibyo? Sibyo? Rero ntituzigire twibeshya imigisha ishobora kutubera ikigusha. Okay? Noa yasabye Imana kwimura uruzabibu ko rwari ubutunzi icyo gihe. Murazi ishano yakuye mu ruzabibu? Uruzabibu si rwiza? Si sinye umugisha? Ariko uruzabibu rumaze kuba ngo rurakura kubera rusengere Imana yo ikaruha umugisha. Rwaje kumwambika ubusa. Nawe uti Imana urabona ndiko ndastragolinga uma kazi. Imana ikaguha akazi keza kabisa. Imana n'uyu mushahara rwose Imana ikawuguha. Imana nibi. Hanyuma waza kureba ingaruka ntikikubona muri ya randevu nayo kandi ariyo yaguhaye ibumugisha. Rero twikubita agashi 2022 ni umwaka wo kuyikorera. Tuzarindwa mu rurembo rwayo ariko tuyikorere. Piga makofi kwa Bwana Yesu. Noneho ndarangije kuri ya jambo neti mukundo yadusomeye ngo niho muzambona muzongera kumenya itandukanirizo hagati y'abakiranutsi n'abanyabyaha y'abakorera Imana. Uyu munsi ndawutegereje Imana yabivuze ngo niho muzabona itandukanirizo hagati y'abakiranutsi n'abanyabyaha. Ubu ntago birasobanuka hagati y'abakorera Imana n'abata n'abatayikorera. Njye uwo munsi ntabwo nshaka kuba mu ruhande rubi, nshaka kuba mu ruhande rwiza. Nawe nicyo nkwifuriza. Imana ihabwe icyubahiro. Kuyikorera ntabwo bivunanye. Bohoka. Amen. Umutima nama wawe ubohoke. Amarangamutima bohoke. Satani aho yaguhambiriye bohoka. Ubwirasi bwawe ubohokeho. Korera Imana ugifite uburyo. Ko hari igihe uzifuza kuyikorera ntibishoboke. Wabona umusaza arige yifuza kwiruka nka kera ariko ntibigishoboka. Imbaraga zarashize. Wowe uracyafite imbaraga. Korera Imana muri zo mbaraga. Igihe kibi kitaragera aho uzabyifuza bitagishoboka. Ubwo ni bwo butumwa bw'uno munsi. Tuzarindwa
muri uyu mwaka ubwo isezerano ryawe riri twega bari mu rurembo rwayo siko Imana yavuze haleluya ariko natwe tuyikorere tube mu rurembo rwayo turindwa mu gisinyeganyezwa ariko tuyikorere haleluya icyifuzo cyanjye nuko Imana ibagira neza muri uyu mwaka wa 2022 ibagure muri byose amen ibahe ibyo muyigombaho ibagirire neza ibahe ubuzima buzira umuze ibahe kuprogressa muri byose haleluya ariko ikintu gikuru mbifuriza no gukorera Imana mukorera Imana koresha impano yaguhaye koresha imbaraga yaguhaye kandi nuzabe mu itorero nkingwiza murongo yaba hano yaba ntandi uzabe umuntu Imana ibona ko mufatanya nayo kubaka inzu yayo amen asigaye rero nashaka rero mbature umugisha muri formule Imana ubwayo yatanze ngo muzajya mushirishaho umugisha ku bantu banje mwe muri abantu bo mu nzu yayo tugira rero tubashirisheho umugisha Imana ishimwe haleluya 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 kandi una pas prêcher dans le désert twabwiye abumva kandi Imana izabashoboza haleluya fungura ibira yawe turaza kwakira duhagaze ko turasoje kubara ibice bitandatu umuntu wa 22 kuza kuri 27 neti mukunda aradusomera natwe tubanze twumve dukurikire noneho tubasabire umugisha wowe utarakizwa umaze kumva ariga Imana izashyiraho itandukanizwa hagati y'abanyabyaha n'abakiranutsi yabayikora batayikorera uze gusigara hano bakoze Imana bagufashe uve hano utangira n'umwaka ufite Yesu ufite agakiza utakiri mu mwijima utakiri imbata y'icyaha kijyana mu rupfu ha uve hano ufite agakiza pani dini nawe mu Kristo wasubiye inyuma nukomeze kwitera majeke nukomeze kwisiga amavuta ngo urahagaze kandi waraguye Imana mu ijuru iziko waguye abadayimoni baziko bakwigaruriye kandi idini ntacyo rizagufasha sauver la face en allant toujours à l'église ça ne te servira à rien hein kwereka abantu ko ugisenga ntacyo bivuze kwiye kuba wemewe n'Imana kandi nubwira isoni zo kugira ko z'Imana ko waguye baraza kugufasha baguye n'impanuro ikiruta byose banagusengere amen ushaka gakiza aze gusigara wasubiye inyuma waguye aze gusigara koze Imana baraho ngo bagufashe reka nete mukundo wanze dusomere twumve kwanza Uwiteka abwira Mose ati bwira Aroni n'abana be utuku abari ko mujya muhesha abisirayeli umugisha muti Uwiteka aguha umugisha akurinde Uwiteka aguha umugisha akurinde aya ni amagambo yavuye mu kanwa k'Imana Uwiteka aguha umugisha akurinde Uwiteka akumurikishirize mu maso he akugirire neza Uwiteka akumurikishije mu maso he akurebe neza Uwiteka akurebe neza aguha amahoro Uwiteka akurebe neza aguha amahoro uko abari ko bashyirisha izina ryanjye ku Bisiraheli nange nzabaha umugisha Imana ivuze ngo nimba ya magambo wayakiriye n'umutima wubaha akora amagambo yavuye kwa k'Imana Uwiteka yavuze yuko ayaherekizanya umugisha rero mwakire umugisha mu izina rya Yesu Kristo uyu mugisha uzabaherekeze uyu mwaka wose uzabaherekeze aho mujya hose uzaherekeza imiryango yanyu abo bazaba bari hose haleluya imiryango yanyu iri hafi niri kure uyu mugisha Imana ivuze uzabaherekeze uyu mwaka wose 2022 aya magambo azana umugisha w'Imana azabe amina mu bugingo bwawe mu muryango wawe kuva none aya magambo atangire kuba mazima atangire kurema
atangire kuzana ibyiza by'Imana, atangire kuzana iby'Imana ikugambiraho mu izina rya Yesu Kristo. Imana igaragaze kuri wowe itandukanirizo hagati yawe n'abatubaha Imana n'abadakorera Imana. Imana ikugaragaze ko yakwishimiye kuri uwayo mu izina rya Yesu Kristo, umwami wacu n'umucunguzi wacu. Itorero ryose rivuga ati amen. Magambo azabaherekeza. Amen. Kandi Imana iri mu ijambo ryayo. Nagushobora kuzakira iby'Imana hanze y'ijambo ryayo. Amen. Kuko ijambo ryayo niryo ryaremye isanzure, amasi n'amanyenyeri. Yero turyize rihinduka rema. Turarangije rero, tugira rero dusoze. Ariko nashaka gusa ngufashe kugira ngo aya magambo uyareke areme iby'Imana yavuze, umenye ko ijambo rifite ibisobanuro bibiri, ari logos, la parole éternelle de Dieu, ijambo rihoraho ryaremye byo byose, hariho na rema, byose ni ijambo, ariko rimwe ni ijambo rihoraho ryaremye ijuru n'isi. Hanyuma rema ikaba ari ijambo by'umwihariko rije gukora mu buryo bw'umwihariko kandi gakora iby'umwihariko. Aya magambo rero atanzwe mu ntangiriro z'uyu mwaka kuri mwebwe abantu b'Imana. Rero murifate atari logos ihoraho, ahubwo ni rema. Tugiye rero gufatanya gukorera Imana. Niba ndi babyemeye twese. Ufite imbaraga z'akadobo gato agaterure. Ufite imbaraga z'ikidomoro agire gute? Agiterure. Ntabwo duhanye imbaraga, ariko icyo tuzi turazifite. Amen. Reba impano ufite, imbaraga ufite, korera Imana. Uyu mwaka ni ukorera Imana. Kurindwa two nta kibazo tuzarindwa, ariko natwe tuyikorere. Kandi ntabwo ari ubushake Imana itazana ubushobozi. Reka rero tubahe umugisha, muzagire umwaka muhire nkuko Imana yabitubwiye mu ijambo ryayo. Amen. Ubuntu bw'umwami wacu Yesu Kristo n'urukundo rw'Imana no gusabana n'umwuka wera bijyana twese. Amen. Amen, amen. Happy New Year.